Cecile Miriam, mfite imyaka 24 y'amavuko, mbana na mama wenyine. Kuva data yapfa, njye na mama twinjiye mu buzima bugoye, kubera ubukene n'inzara, ariko Imana ikomeje kudufasha muri byose. Kera hakwiriraga, bari mu mahoro, ubu ufite n'ukwifuza. Ubwo muri ubu buzima, ibigeragezo byinshi ariko nizeye neza ko Imana izaba nanjye. Nari narateguye rero kuzagusohokana ku munsi nk'uyu wa bakundanye. Niyo mpamvu nari naratekereje ahantu heza mwashakana. Rero uyu ni umwari mwiza nkawe. Wowe, Cherie, reka dukwemera. Wowe ni intwari yanjye rwose. Wow, Cherie, mbega nziza. Ni ibirunga rimwe. Cherie, ntabwo nabyanga pe. Nuko mubibona nyine umukozi wa banki ndi numwe ya banki. Amen. Ndagusenga Imana Uwiteka Nyiringabo Imana ishumbije bose. Iri jambo noneho ribarutse uyu munsi ridusaba kureka gusambana ndidukoza hano. Haleluya, haleluya. Nakoze kunyakira ariko nta kibazo.